please nabibabwiye ngo agomba kuba mu rugo yego ariko nagenda afate varize yiwe azingutwe aze mugende nimba mufite n'ikibazo cy'ibyo kurya arabapfunyikira ibyo kurya mugende mukoresha ibyo kurya zatunda bibahereza nta kibazo aho kubaho yeka ko aho mwaryamye mujya guterana inda abari naho ubundi mujya kuba abaho kwitegura kuri mbabwije ukuri n'andi magambo ushaka kumva ariko umugire umwe umwana wanyu mu rugo hari imibu myinshi imbeba papa mbabarira papa jana Clement ikibazo cyose muzagira ujye umpamagara nzagikemura ikindi Clement ntabwo ribaze kuri umuntu nkawe utagira shinge na rugero udashinga utabyina cyo gutera umurimo cyako byibuze ngo wamutenda afite hava hazima nkawe mama akanya wagiye ko muri korali kore nani mu bantu ba mbere babye cyubahiro cyawe ziba ariko mama murambe sinashinga pe mama murambe ngo ngende oya janji ugomba kugenda basi nimundeke nzogende ijoro ndaringa urarukora iki mbashe kugenda no gutegura rega nubwo twakoze amanda wowe n'umugabo wawe bisigaye mu bitekerezo ndi umukwe wanyu no Imana mu bitekerezo nabyo ko nzabona umukwe wenda na kwitegura mu bitekerezo Shumureta avukiye mu Rwanda amahoro y'Imana abane nawe udahimo gukurikirana ibiganiro byacu ducisha kuri iyi sheni yacu kandi yanyu ngibisanzwe mbifurije umugisha w'Imana itanga uyu munsi nimba waramutse umeze nabi wizere ko Imana izakubye ibikora neza kandi nimba wumva ubabaye nezerwa kubera yuko Imana iri mu ruhande rwawe no kuvuga ngo rero uyu munsi tuzindutswe no kugira ngo twongere twiganire kuri ya filimi yacu riherekane My Testimony. Iyo ni filimi cyane ikunzwe hano cyane dore ko yahuriye muri byamamare bitandukanye birimo ibyaturutse mu gihugu cy'ababanyi cyangwa cy'abaturanyi b'u Burundi ndetse no mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Igiro ni filimi nziza cyane ifite igitekerezo cyiza cyane ariko hari ikintu nshaka kukubaza wowe urahanga uteze amatwi uri kunyumva ni ukubera iki filimi zose zigenda zivuga ku iyobokamana zidakundwa ahubwo usanga filimi zigenda ari igitekerezo cya drama gisanzwe zidakunda kuba zikunzwe kurebwa cyane kurenza izivuga ku iyobokamana. Impamvu ni ukubera yuko abantu benshi cyane banze kumva ijambo ry'Imana ndetse abandi ntabwo babumva ko ibintu birimo ijambo ry'Imana birimo ubugingo no gukizwa ari ikintu cyiza cyane ahubwo bahora biyumva ko bahita babona ibintu byabo uko babishaka nuko babibona. Ngewe rero muri aka kanya gusuza ningasege muze ku ngomane mbahaye ikaze muherereye hose mwumve amahoro y'Imana akomeza abane namwe kandi mwiyumve mwikaze. Uyu munsi rero tugiye kwiganira ku kiganiro kigiye kuba gito cyane kigwa kuri testimony ndetse ndirebera hamwe iko bimeze nuko abantu b'iki gihe badakeneye kumva ijambo ry'Imana. Ibyo ngibyo nibyo tugiye kuba turebera hamwe ndetse tunareba niye mpamvu umuntu umwe ashobora gufata icyemezo cyo kwica cyangwa icyemezo cyo gukuramo umuntu akamukura mu buzima. Niye mpamvu uyitera. Dutangiriye ku mupasiteri wacu ufite icyubahiro gikomeye cyane mu gihugu cyiwe ndetse ufite ijambo ry'Imana rikomeye cyane mu kanwa kiwe ariko umwana wiwe uvuga ngo nabonye abagukorera bakoresheje ururimi gusa ndetse n'abagukorera bakoresheje amagambo gusa batakoresheje imitima n'imibiri yabo kugira ngo babe bahimbaze Uwiteka cyangwa bakorere Imana mu buryo butunganye. Uyu mugabo umwana wiwe yakoze gutya akora icyaha cyangwa yisanga yakoze icyaha ndetse icyaha cy'ubusambanyi ndetse ni icyaha kibi cyane Imana ikunda cyane kwanga dore ko uwo mugabo bita Eli yigeze kubizira abana biwe bajyaga basambanira bakarya n'inyama zo kubicana n'ibinuri byo bashyize ku gitereko bakagenda bakabirya bakazana n'indayo bakazagambanira mu ihema ry'Imana ndetse icyo gihe Imana iza kurakara cyane
baza kurakara cyane, Imana iza kurakara cyane maze ihita imwohereza umutambyi aza agendera amubwira ati kubwo ibyaha byakozwe cyane cyane imyaka yawe iragabanyitse kandi inzu yawe izahoramo ibibazo. Murabizi icyo cyanditswe mwaragisomye cyane. Rero twatangiye tuvuga ngo ni ukuri cy'abantu bo muri ino minsi badakunda kuba bakumva ijambo ry'Imana. Reka nyibabwire, muri ino minsi haje abantu benshi cyane biyitirira abakozi b'Imana kandi atari bo, nk'uko Pawulo yari yabivuze ngo mu minsi ya nyuma, na Yesu nawe yarabivuze ngo handitswe ko mu minsi ya nyuma hazaza abiyitirira izina ryanjye kandi imirimo yabo itabagize ngo ariko abo bose muzababonera ku mbuto zabo. Nk'uyu mupasiteri tumurebye tuvuga ko ari umupasiteri w'iki gihe nyine wiyitirira ko afite ijambo ry'Imana kandi ntaryo afite, kubera ko imbuto ziwe ntabwo zigaragarira yaba ari mu nzu yiwe. Umuririmbyi yararimbye ngo abaguye ntabwo bari kure, ujya kwamamaza ko Yesu agira neza ntujye kure, uhere kubo muri kumwe mu nzu. Abo ngabo rero iyo batari kubona gukizwa kwawe, nawe ubwawe uba ufite ikibazo gikomeye cyane. Aha hanze ntabwo baba batuzi, cyane cyane abo tubana mu nzu nibo batumenya two turibo ndetse n'ibyo dukora n'ibyo dushobora kuba twakora, ariko abari hanze y'inzu yacu ntabwo bakunda kuba bamenya ngo uyu muntu arakomeye cyangwa ni umuntu udafite icyo yaba abasha kuba yakora. Niyo mpamvu rero uyu mugabo pasiteri nawe ari mu bapasiteri b'iki gihe, niyo mpamvu n'ijambo ryiwe kuba waryumva ariko ukumva icyo Imana yavuze, kubera ko ihanditswe ko ngo nzahagarara ku bitugu by'umupapa maze nkarangurira ubwoko bwanjye nkababwira icyo bagomba kuba bakora. Ibyo ngibyo ntabwo ari ibintu bikomeye cyane kuba pasiteri yaba atakijijwe ariko akakiza abandi, bizanagorana kubona pasiteri. Impamvu rero reka mbabwira aka kantu, wenda nubwo ari byo ngiye kuvuga ntagaze, impamvu ujya wumva ngo umunsi Yesu azaza kureba itorero rye hazaba intambara ya Antikristo ndetse abantu bazahura n'umubabaro, urupfu rukomeye cyane bazaba basigaye mu isi. Ni iyihe? Ni ukubera yuko umupasiteri ashobora kuba yarigishije abantu benshi cyane akabakura mu byaha, ariko nyuma yakongera akabayobya. Abo bantu bakasanga bararimbutse bazize wa mupasiteri. Icyo gihe nibwo bazahita bakura revenge maze nawe bakajya kumuha uburibwe burenze cyane. Tuvuge nk'uyu mupasiteri agahura n'umwana we ataragiye mu ijuru bitewe n'uko yanze gutuma umwana we akiranuka ku mutima yamuremyemo, maze umwana agahita afata icyemezo cyo gukura uyu mubyeyi mu mubiri cyangwa kuba yamugirira nabi. Icyo ngicyo nicyo kizaba rero na Satani impamvu zazamuka kurwana intambara ikomeye cyane atsembatsemba ababaza abantu basigaye ku isi. Ni ukubera yuko watutse Satani, uramusebya, umugaragaza ko nta kintu amaze, nta n'imbaraga afite, umwihenura, umwiyomuraho, ariko imirimo yawe wakoraga yose wayikoraga mu mwijima uzi ko Imana igukundi nakubabarira, ugasaba Imana imbabazi ku rurimi ariko umutima wawe utari uw'Imana na Satani atari uwayo, maze wiyororeka ukora imirimo itandukanye mu itorero. Uri umudiyakoni cyangwa uri umupasiteri cyangwa uri umuvugabutumwa, uri umunyamasengesho, uri umuririmbyi, ariko imirimo yawe idashimwa n'Imana, Imana itarigeze kubona n'umunsi n'umwe. Icyo gihe Satani rero kubera ko wanze kuyikorera ukabeshya n'Imana kuyikorera utayikorera, icyo gihe nibwo azazamukana umujinya ukomeye cyane akaguha uburibwe bwo gusuzugura umuntu. Bivuze ngo umuntu aramutse agusuzuguye ejo ugahabwa imbaraga zo kuba wa muntu ari munsi yawe, ibyo wamukorera ni ibintu bikomeye cyane kandi byanamubabaza. Ibyo ngibintu nabo mubashe mwabanza kubyumva mu bikurure mu bihe agaciro. Rero umupasiteri rero wafashe umwana wiwe kubera yuko umwana yafashe ku ngufu, ariko ikosa ry'uno mwana reka tubanze tumwitseho, nuko uyu nawe mikosa yakoze nuko atabwije ababyeyi bawe ukuri mu gihe wa muhungu yamufata ku ngufu. Kuba yaramufashe ku ngufu nta ikibazo cyari gikomeye cyane, ariko nyuma muri ino minsi cyangwa muri iki gihe ntabwo ibi ngibi byaba afiya y'umuryango, ahubwo yakagombye kuba yirengera, kubera yuko ubwo bamufata ku ngufu atigeze avuga ngo umuntu yamuhemukiye. Ariko uno mugabo wafashe ku ngufu wehe nawe muzi ko afite n'undi mukobwa uri kumubwira ati bagombe babane ari wa mudogiteri. Ese uno mukobwa nawe namara kumenya ko dogiteri ndetse nawe basangiye umugabo bizagenda bite, dore ko nawe we amutwikiye n'imfura yiwe bizamera bite kuno mugabo azahura n'ibibazo. Kandi niyo mpamvu yakomeje kuvuga amagambo ngo byagoranye ngo ibintu byakomeye, noneho byageze kubera yuko bamaze kumuhambiriraho umukobwa kandi ibintu bigomba kugira uti agomba kumutwara nta kabuzo, kubera ko pasiteri yakaniye. Uruhande rumwe pasiteri ari mukuri, kubera yuko burya pasiteri aba ari cyitegereza, aba ari umuntu bazi ko atakora ibyanditse n'umuryango we ubukijijwe cyane, guturuka ku matungo no ku bakozi be baba bakijijwe cyane.
Mama Pasiteri rero wahuye n'ikibazo cy'uko umukozi we nawe yamaze kumenya ibanga kandi ryakagombye kuba riri hagati mu muryango, ariko birengagije yuko inzu ari iyo kuryiramo atari iyo kuvugiramo. Burya icyo uvugiye mu nzu kirashobora kuba no wanze kwitambukira akanyoni cyangwa imbere bigasohora ijambo, cyangwa ukaba uri kuvuga ari umwobo ugera hanze maze ijwi rigacamo rikagira mu matwi atagenewe kubivuga. Niyo mpamvu n'uno mukozi yamaze kumenya gahunda zose, yamaze kumenya ko umukobwa atwite, amara kumenya nuko banakuyemo inda nubwo bari kubeshya, ariko nyuma yaho gatoya ikinyoma cyabo ntabwo cyarambye kubera yuko Pasiteri yahise amenya ko umukobwa wiwe atwite kandi azagira ute atigeze inda ivamo, kubera ko nta n'imiti yanyweye, ahubwo no mugore yagize ute yari amafaranga. Uyu mudogiteri ushobora kuzahura n'ibibazo cyane Pasiteri kumwishyuza amafaranga yiwe, dore ko nawe yamubwiye ko twakagombye gufata igihombo ukampereza igice nawe ukajyana ikindi, ariko uyu mudogiteri arabyanga. Ariko yirengagije ko uno mupasiteri ari umurakare. Nimba umupasiteri afashe umwana we bakamukuramo inda agashaka kumukuzamo inda kandi azi ko n'umwana ashobora kuba yabipfiramo, uyu mugabo rero uyu mudogiteri yirengagije ko uno mugabo nawe ashobora kuba yashakora operation ikomeye cyane, akaba yanashyiraho ibirego bitandukanye kuri uyu mugore ko yashatse gukuramo umukobwa wiwe inda, dore ko yuko n'ikimenyetso gishobora no kuba gihari cya simusiga, n'ubwo n'umugore ashobora kugera akabihakana n'umwana akabihakana maze umuganga akaba yakizwa, ariko ntago byashoboka yuko uyu mugabo yabigiyemo kubera ko y'icyambere bamwishyuye kuri telefoni kandi historique ibihari. Niyo mpamvu burya gukora ibyaha ugakwishyurwa kuri telefoni amafaranga kandi menshi cyane, ndetse yakagombye yabagiye no kumurega, bamurega ko yariye ruswa ikomeye cyane kandi no kurya amafaranga uri umuganga ugakora n'ibihabanye n'inshingano z'umuganga, nazo ugomba kuba wabihanirwa kujya kuvurira umuntu mu rugo kandi agomba no kujya mu bitaro kuba bamusuzuma bakareba impamvu, ndetse bigakorwa neza, dore yuko ndetse leta zitandukanye cyane n'ibihugu bitandukanye gukuramo inda aba ari ikintu kiba cyemewe ku muntu udashaka ko iyo nda yavuka. Nk'ibisanzwe rero reka babwire ngo uyu mupasiteri ndetse n'umugore wiwe bamaze kumva ko bataye agaciro ko nta garuka, ahubwo bakagombye kuba aribo bagiye kugaragaza imbuto zabo no kwera no kwabo bagakiranuka, dore yuko pasiteri yamaze kubona bimaze kumera gutya akavuga ngo nimugende mubane nimurangiza muzaze mwihane kugira ngo nanjye icyaha kibe cyamvaho. Ariko ni nabyo nageze kubabwira ngo amatako y'umubyeyi acumura yicaye, ni nabyo bikozwe gutyo byagenda neza, dore yuko abantu bose batagira ute batamutera amabuye cyangwa babe bamurakarira. Reka mbabwire ngo rero iki kiganiro reka tugisoreza ahangaha, gusa tuzagenda turebera hamwe impamvu abantu b'iki gihe batashaka kumva ijambo ry'Imana, ahubwo bashaka kumva iby'amatwi yabo yabanezeza. Ese ni ukubera ko abapasiteri benshi basigaye babeshya cyangwa abakozi b'Imana babaye benshi babeshya? Ni ukubera iki? Ese kuki Bibiliya tusigaye tuyiga nabi tukayiga icuramye, cyangwa reka mbyite gutyo ntitumva ijambo ry'Imana icyo Imana ishatse kuvuga? Ngiye ari gasajye muze kungumana ntabangwa na bose buba wabagereyo kugira ngo agende ababwira akantu kandi n'utundi avumbure n'utundi tuntu dutandukanye cyane. Reba ko wakoze subscribe usanga utarayikoze ikore kugira ngo dukomeze tubane neza twubaka umuryango mugari ya YouTube channel yacu. Ndabakunda. Umuganga arasuzuma hari Imana irakiza.